Gao. Mugihe utazi amerekezo y'umuyaga ndugakina n'ifu y'urusenda. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis là. C'est bien. Je suis un peu plus de temps.
nanje naramuragiye yaba yaratuvumbuye nanje naramuragiye ega nanje sinoroshye na muragiye agahinduka ihene rekada aci akira nyine shande bari byo byerero ndabuzagaruka anga reka tujye tuhurira handi kuberiki se ibintu byazankora kandi naramuragiye oya basse ndi kumva shonje reka nje kugutegurira utegure special akantu koroshye gahe umuntu yatarya eh ukunda special ndabizi Yasize amafaranga se? Yasize tugomba kuyarya. Reka tuyakanje. Ko njyewe urabona cya kibazo wari wambwiye ubushize. Nazanye ibihumbi icumi gusa. Wenda ibiri tuzatubivuga buhoro buhoro. Ujye usunikira kashe nta kibazo. Na n'ubu iyo nza kugira amafaranga menshi nari kurwanya ibihumbi ijana na magana abiri ariko hari ikibazo na ari mushinga ndimo. Unaje hano ufite inote ebyiri z'icumi z'ibihumbi bitanu gusa ibihumbi icumi niyo afite imbere n'inyuma nta kibazo icumi wayampaye kandi nanyuzwe utuzama menshi buriya nta handi nagusize pe ariko nta kibazo wenda ntegurire akantu ko kurya wenda reka ngende ngutegurire speciale ko uyikunda Chérie. Ah, ok. Imyenda kumbonisa n'imyambuta. Mbuta uwuhe. Ushatse kuvuga iki? Mbuta. Nkungire cyacikaga. Mbuta ni izina iki? Mbuta ni kumwe bwo kuri kuvuga. Mbuta subwo ni izina ni iki? Mbuta none izi nkwe tuvuniza. Inkwe to zawe ntabwo zizi. Nazo urazibagiwe. Ikibazo maze. Ariko kanura neza. Ufite iki kibazo mugabo wanjye? Wakitonze nabaza. None simwe to wabe naso. Uri kusiritikanyaho hagarizawe ariko imyenda yo ndashitikanyaho gute sikaho imyenda ntabwo ari iyanjye niyo ipantaro ntabwo ari iy'abayiguze mbuta umuza ntabwo umuze ufite jeri koko mbuta si wa mugabo nakamye kugendana nawe urabizi reka mbanze ndebe neza reba rwose ni n'ukuntu iyo myenda ikubera Thank you.
Karita, uzi kwa ribyo? Yewe ni ya myenda yanjye ya kera. No. No. I'm not going to be able to do this. Oh,